abantu bakajya bavuga ngo amafuti y'umugabo ngo nibwo buryo bwe. Urumva noneho umuntu ntashobore guhagara ngo avuga ariko rero niba tugiye kuvuga ku byo kwihana reka duhere ku bagabo ibyaha by'abagabo umwanzi akunda kwinjiza mu bagabo icyaha cya mbere rero tugiye kureba cyane cyane kigunda kuranga abagabo ni icyaha hari abagabo bemera ari uko ijwi ry'ubuhanuzi rihageze hari abagabo bemera kubera ko hari imbaraga z'Imana zimanutse hari abagabo bajya bemera ari ukubera ko Imana ibarondoye hari abandi bemera ari uko barinze kugera ku buriri benda gupfa hari abandi bemera ari uko bageze mu kuba akomeye cyane akaba ari reka nkubwire ibyo bimaze guhabwa intebe nta n'ikibazo kibirimo ngo ariko ye ngo ariko se koko ngo uzari umugabo udacinye mu mugabo umugore we ngo ariko se ngo ibyo bibaho ngo ubundi se umuntu yabayeho ugasa izo ni theory Kongiye kubasuhuza Shalom Shalom Imana ibaho umugisha turabasabira umugisha uva ku mana aho muri hirya no hino muri ya gahunda nanone turimo yo gusenga no gusangira ijambo ry'Imana abo twari tumaze iminsi tudahura nongiye kubasuhuza cyane cyane kandi nishimiye kongera kufata kano kanya kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana turacyari mu ntangiriro y'umwaka kandi tuzi neza ko mu mwaka tuba dufite ingamba nyinshi twafashe tuba dufite urugendo ruri imbere tuba dufite ibikorwa tuba dufite ibyifuzo byo dusengera byo turimo gukora byose kugira ngo bihurize hamwe tubashe kugera ku byo duteganya mu buzima bwacu rero uyu mwanya tugarutsemo nanone ni uwo gusangira ijambo ry'Imana rishobora kudufasha kuduherekeza mu mirimo dukora mu byifuzo dufite kugira ngo tuzabashe kubona ubuhamya ufatika muri aya mezi yose ari imbere Imana umunsi ku wundi igenda igira ibyo ikora kugira ngo ubashe kubona ubuhamya usangiza abandi ubashe kubona ibyiringiro by'ubuzima ubashe kubona ibyishimo ubashe kubona umunezero ubashe kumva nawe ukunze ubuzima ukunze kubaho ubashe kumva ko nawe hari icyo wagezeho amen amen mbere yuko twinjira cyane rero muri gahunda y'uyu munsi reka tubanze dusenge Mana turagushima ko uri Imana igira neza turagushimira ko uri kumwe natwe turagushimira ku bw'uyu mwanya Reka ijambo ryawe Mana ribe muri twebwe kandi ribe muri twe rigwiriye kandi ijambo ryawe Mana rikore icyo uteganya ku buzima bwacu buri muntu wese ufite icyo umushakaho buri muntu wese ufite icyo wamuhamagariye reka mwami udushoboze kugira ngo tubashe gusobanukirwa n'amaso yacu arusheho kureba n'amatwi yacu arusheho kumva kugira ngo tubashe gukora ubushake bwawe mu izina rya Yesu amen reka nongere nivuge nitwa Rosine Ingabire nkunda ijambo ry'Imana ndumuvuga butumwa cyane cyane ubwo nivuze kubijyanye nibyo tugiye gukora hano haleluya haleluya nivuze bijyanye n'ijambo ry'Imana nkuko twabivugaga rero turi mu ntangiriro y'umwaka turacyavuga kugusenga tureba urugendo dufite twamaze gutangira rw'umwaka ese ibyo dukeneye kugeraho twabigeraho gute ese ingamba dufite twarushaho kuzikora gute ese twarushaho kugufungurirwa imiryango kubona imigisha kugira iyo feva igikundiro cy'Imana kubasha kugenda intambwe zawe zigatera imbere aho kugira ngo urushe usubire inyuma ese iyo feva iva ku Mana twayibona gute haleluya rero turi mu bihe turimo tuvuga ku bubyutse turi kuvuga ku bubyutse ububyutse buba burimo ibice bibiri by'ingenzi ububyutse buba burimo kwihana ari byo bijyanye na spiritual training cyangwa se spiritual education ijyanye no gutozwa ibijyanye n'umwuka ariko kandi buriya ububyutse nanone bujyana na knowledge bujyana no kumenya ibyo bintu ari bibiri rero iyo tugiye kuvuga ububyutse tuvugamo kwihana kuko kwihana nicyo gituma abantu umuntu ashobora kugenda yegera Imana akarushaho kugira ihishurirwa akagira inspiration na revelation ivuye ku Mana kugira ngo abashe kumenya icyo agomba gukora ariko noneho turebe turavuga gute se ubwo bubyutse twabugeraho gute ese iyo tuvuze kwihana tukabonamo ibyo bice bibiri twavuga ngo dukeneye kumenya dukeneye n'iby'umwuka kwihana ndetse no kugira imbaraga z'Imana ziguha iryo hishurirwa ziguha kumurikirwa ziguha kubonekerwa kugira ngo ya knowledge cyangwa bwa bwenge ufite bukorane ndetse n'irindi hishurirwa Imana igenda iguha ya wisdom Imana iguha byose hamwe bibashe gukorera hamwe ubashe kugera ku cyo ugomba kugeraho
rero tuvuze ngo kwihana, reka dufate kuri ako gace tuvuze kwihana. Ubundi akenshi dukunze kuvuga ibyaha muri rusange, kuko iyo tuvuze ubwo bubyutse ni ukuvuga ko buhera mu kwihana kwa buri muntu wese ku rwego rwe. Abantu bafite institution babarizwamo cyangwa se urwego babarizwamo n'umuryango. Ni ukuvuga ngo umuri uwo muryango, kandi tuvuga umuryango, umuryango ugizwe n'abantu bakuru ukagirwa n'abana. Abo bantu bakuru bagize umuryango mugari, nanone iyo ukuruye gato ukawongera ukawegeranya nibo bavamo umuryango mutoya. Umuryango mutoya ukabamo abantu bakuru ariwe mugabo n'umugore n'abana. Ni ukuvuga ko kwihana rero birafata urwego rwa buri muntu wese, rurafata urwego rw'umugabo, bifate umugore, bifate n'abana. Noneho uko kwihana kwiyo muryango muto ni kubaho kuratuma iyo miryango mito mito yose nihagurukirwamo n'umwuka wo kwihana, kwisuzuma, biribuze gutuma n'igihugu kiza kugerwaho nuko kwisuzuma cyangwa se kugaruka mu murongo muzima, noneho cya gihugu nacyo kibashe kugira iti, kibashe kugira iki, kibashe kugira iterambere, kuko gihuriyemo n'abantu babashije kwisuzuma bakagaruka mu murongo kugira ngo babashe gukora ibikwiye. Ubwo hagati y'umuryango n'igihugu haraza kwinjiramo urwego rwitwa Kiliziya kugira ngo rubibafashemo igihugu, rufashe igihugu n'umuryango. Iyo Kiliziya rero niyo iri buzanemo amabwiriza cyangwa se amahame ari bubashe gusobanura buri muntu wese uko ari bwihane n'uburyo ari bwitware. Kugira ngo igihugu kibashe kubona iterambere rishikamye, nuko kiba gifite abagabo n'abagore bafite impande ebyiri zikora neza, uruhande rw'ubumenyi n'uruhande rw'iby'umwuka cyangwa se rwatojwe na Kiliziya. Umugabo cyangwa se umugore watojwe academic education, ufite ubumenyi bw'ubumenyi afite yahawe wize, akongera akagira na spiritual education cyangwa se gutorezwa muri Kiliziya, aba umugabo cyangwa umugore ushikamye ushobora kugirira igihugu akamaro. Hari igihe rero usanga dufite kimwe wenda cyabashije gutozwa, igihe uruhande rumwe wenda bamwe barize gusa ariko ntibabonye umwanya utozwa spiritual training cyangwa se iyo spiritual mentorship cyangwa se uko gutozwa ko mu mwuka, ntikubeho akaba yarize cyane. Icyo gihe yagiye gukorera umuryango, gukorera igihugu cye, arakoresha ubumenyi ariko budafite karakta, cyangwa se wowe ufitemo ka karakta gake yayavanye muri bwa bumenyi, ko mu bumenyi harimo naho bigisha ibijyanye na karakta, ariko usange hari ikintu kiburamo. Wa wundi nawe watojwe kubijyanye n'ibyo gusenga n'iby'umwuka n'ibya karakta, niba adafite ubumenyi nta hazarenga nawe, kuko uwo ngo bizamugora ko yagira umwanya ahagararamo ukwiriye, ufata imyanzuro, ufata ibyemezo, ufasha abandi, kubera ko hari ubundi bumenyi adafite muri iyi si y'umuvuduko mwinshi tubona. Iyo rero turimo tuvuga ububyutse ni ukuvuga ngo hagomba kubaho gutekereza kuri buri muntu wese ibintu bibiri: kwihana kugira ngo ugire gutozwa, ubashe kugira ubwenge wisdom, noneho ubashe no kugira gute kwitoza mu bijyanye n'ubumenyi kugira ngo ubashe kugira knowledge. Nubasha kugira ibyo byombi uko ari bibiri, bizaguha gushikama nk'umugabo, nk'umugore, nk'umwana, nk'umusore, nk'inkumi, noneho ubashe guhagarara mu gihe cyawe, muri age yawe, muri generation yawe, ubashe kuba umuntu w'umumaro. Iyo hariho kwihana gufatika, hari ibintu byinshi by'uburangare biva mu nzira byagutwaraga umwanya wo kwitoza kugira ngo ubashe kuba umuntu ufatika. Iyo umuntu yihana abasha gukuraho ibitari by'ingenzi, ibitari by'umumaro mwinshi kugira ngo abashe kubona umwanya usoma ibitabo. Naho ubundi umwanzi icya gukorera mu mwanya wo kugira ngo ubashe gusoma ibikungura, agushyiraho umwanya wo kwiga uburyo uri bukora ibyaha, kandi noneho kugira ngo hatagira ukubona n'ingaruka ukaziga neza, kugira ngo umenye uburyo nta uri bugufate, ese banagufashe wavuga ngo iki, noneho ukaba muri ibyo ntubashe kubona umwanya wo gucukumbura bwa bumenyi ukeneye. Ibyaha bituma umuntu atakaza ubwenge.
ibyaha bituma umuntu atakaza ubuhanga buva ku Mana, noneho bukaturangariza muri ibyo tugahomba ibyo twakagezeho, tugasubira inyuma ugasanga umuntu nkaho imbere yacu habashije gutera imbere, ahubwo umuntu akagenda asubira inyuma, noneho ahubwo akagenda yikura mu bantu bavuga akavuga ati batamenya ko ari igihe wabaye gutya. Hari igihe gusubizwa inyuma biterwa na karakta yatewe n'iki n'uko umwanzi yatwinjije mu kuba uko twishakiye tutihana. Turimo turavuga ububyutse bujyana n'intangiro y'umwaka kugira ngo tubashe kugira ubumenyi n'imbaraga z'Imana. Ubuhanga n'imbaraga z'Imana. Kugira ngo tubashe kubizamurira rimwe muri ubwo bumenyi niho turi bukure uko tubasha gukorera ubuzima bwacu bwa buri munsi. Ariko kugira ngo tubashe kubigeraho neza biradusaba karakta. Iyo karakta cyangwa se iyo mico, izo ndangagaciro zifatika zidategereje ko hari umuntu uri bukubone, zidategereje kuri bubikora kwera ku ijisho rikureba, indangagaciro zikugenda mu nda zitembera mu maraso yawe, indangagaciro zidasaba ngo kanaka yambonye, indangagaciro mu buzima bwawe ziri buzamuke kurusha ibiryo bitagabuye bitari ibyawe, indangagaciro zishobora guhagarara imbere y'ibiryo bihumura ukavuga uti bira nubwo bihumura ariko ntabwo ari amazuru yanjye yabigenewe, ntabwo ari akanwa kanjye kabigenewe, indangagaciro. Haleluya. Rero muri uyu mwanya wo kwihana, kuko iminota yacu birimo igenda, turahera ku kwihana kwande kw'abagabo. Ukwihana kw'abagabo kubera iki? Kubera ko turimo turavuga wa muryango uhagarara neza, kandi umuryango ugizwe n'abagabo n'abagore n'abana. Rero niba tugiye kuvuga ku byo kwihana, reka duhere ku bagabo, tuzagira no ku bagore, tugere no ku bana. Ibyaha by'abagabo umwanzi akunda kwinjiza mu bagabo kugira ngo abagabo be guhagarara nk'abagabo, kugira ngo abagabo basigare ku izina, kugira ngo abagabo basigare bahagaze ku magambo gusa, kugira ngo abagabo basigare badafite indangagaciro batagira karakta, kugira ngo abagabo batakaze izina, kugira ngo bakurwe mu mwanya wabo, kugira ngo abagabo basunikwe bigizwe hirya. Umwanzi akunda kubikora cyane. Ibyaha rero turi bujyeho uyu munsi uko turi bibone, nibyo koko umuntu abazi kenshi muri rusange ibyaha byo kwihana. Hari ibyo uyu muntu akubwiye ngo wihane, muri rusange tuvuga wa mugari n'ibyaha nibi, noneho ugasanga nibyo umuntu yumva vuba. Ariko iyo abantu barushaho kugenda baganira bajya ibwina hasi bacukumbura bareba mu buzima bwa buri munsi, ugenda urushaho kumenya amayeri cyangwa se uburiganya bw'umwanzi nk'umugabo. Icyaha cya mbere rero tugiye kureba cyane kigunda kuranga abagabo ni icyaha cya singewe. Icyaha cya singewe ni icyaha kimeze gute? Ni icyaha cyo kumva yuko igihe cyose iyo habonetse ikibazo cyo gushakira mu bandi, ugasanga hariho gushakira mu bandi impamvu bibyambayeho nuko kanaka yabigenze gutya, iyo bitaza kugenda gutya jyewe mba narishoboye, impamvu bino byabaye nuko we wakoze gutya, iyo biza kuba byagenze gutya nanjye biba byakoretse, impamvu byagenze uku nuko habaye gutya. Ugahora n'ikintu cyasingewe cyo gushaka ko abandi nibo bafite ikibazo, ntabwo ari wowe, n'abandi nta. Icyo cyaha ni icyaha cyo kutemera guhagarara ngo umuntu afate inshingano mu buzima bwe avuge ngo ndemeye ko aya ni amakosa yanjye. Ibyo ngibyo umwanzi yarabizanye abishyira mu mitima y'abagabo batari bake, noneho kugeza n'igihe babishakira n'imigani ibidefanda cyangwa se imigani ibihagararaho, abantu bakajya bavuga ngo amafuti y'umugabo ngo nibwo buryo bwe. Urumva? Noneho umuntu ntashobore guhagarara ngo avuge ati ariko icyaha cyanjye ni ikihe? Umugabo wabashije kwihana neza ntajya asubira inyuma. Umugabo wabashije kumva neza icyaha kiwe afata icyemezo agifashe. Ni nayo mpamvu umwanzi arabizi ko umugabo afata icyemezo. Niyo mpamvu akora uko ashoboye kugira ngo ntuzafate icyemezo cyo kwihana. Umwanzi arabizi ko nuhindukira uzahindukira uhindukiye. Abagabo benshi iyo bagiye mu bintu babijyamo neza. Ni ukuvuga ngo rero umwanzi akora uko ashoboye kugira ngo ibyo ntuzabigeremo. Niyo mpamvu aguheza ahantu ho kumva yuko nta kibazo gihari, amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe. Rero icyaha cyasingewe, reka tugende tureba ingero nkeya kuko ingero ni nyinshi z'abagabo bikuyeho icyaha. Igihe cyose icyaha bakakibarira ku bandi, igihe cyose icyaha bakacyomeka ku wundi muntu kugira ngo we agume, noneho ugasanga icyo ingaruka zabyo ni iki? Uradindira. Umwuka udindiza umuntu, umwuka utuma umuntu adashobora gutera imbere. Bibiliya ivuga ngo abantu ngo barayoba ntibagaruke muri Yeremiya 8 twarabivuzeho ubushize.
ngo Imana itangazwa no kubona abagabo n'abagore Imana yavugaga abantu muri rusange bashobora kuyoba inzira ntibayigarukemo Imana yavuga bigenda gute tuvuga kuyoba byo birabaye ariko ni gute umuntu ayoba ntabashe kuvuga atari ko narayobye umuntu akazarinda bajya kumuha amasakaramentu ya nyuma umwuka uri muhera atabasha kuvuga umwanzi akavuga ati ntacyo ugende uratashye witaba Imana utabashije gukora imirimo wari ugenewe gukora ngo nuko Dawidi ngo amaze gukora ibyo yakoze byose arasinzira none umwanzi akareba akavuga ati naramuzunguje uriya mugabo mubuza kugera ku byo yagombaga gukora niki Imana yaramuteganyije gukora sicyo yakoze namunywesheje inzoga mutambika mu bagore ndamumanura mogera muza muri ruswa ndongera ndamukatisha yibi igihugu iyo ndongera ndamukatisha munyuza muri ibi ngibi muhakagwambana acaha yirirwa muri ibi none birangiye ari kuburiri muri bitaro noneho hakaza amasakaramentu bakajya mu gategereza uvuge wature wihane noneho umuntu agapfa atabashije gukora ibyo yagombaga gukora kwera ku mwanzi yamuheje mu kintu cyo kumva yuko we nta kibazo afite ikibazo kiri kubandi tugiye muri mwitangiriro dufitemo umugabo witwa Yuda inkuru ya Yuda rero ntabwo turi buyisome yose ariko ndagerageza kwivugaho muri make hanyuma tuvuge dusome nk'imirongo ingahe yaho mwitangiriro umugabo witwa Yuda ni umugabo nyine wabayeho hanyuma ntabwo ari Yuda wawundi wagambariye Yesu ni Yuda waryamanye n'umukazana we ariko atabizi nyine azi ko ari maraya kuko umukazana we yari yihinduye maraya bararyamana babyara abasore babiri bimpanga abo bahungu rero babyawe muri ubwo bumaraya bw'umusaza wahuye na maraya nyine n'umugore ugize maraya noneho Yuda ntigeze amenya yuko uwo baryamanye ari umukazana wiwe mu magambo make uko inkuru yagenze uyu mudamu yari witwa Tamari yari yarashatse umusore wa Yuda umugabo umusore umuhungu wa Yuda hanyuma umuhungu wa Yuda arapfa ugurumba mu muhango ruko byagendaga hagombaga kuza uwa kabiri umuhungura guhungura none bamushyingira umuhungu umusore wa kabiri ariko abo basore bari abahungu batubaha Imana nuko bakajya bahura n'ibihano byitwa urupfu nuko maze n'uwa kabiri arapfa Yuda rero abonye asigaranye umwana umwe aravuga aratinya aravuga ati uyu muhungu wanjye wa gatatu nimumushyingira uyu mukobwa wabona nawe apfuye aramubeshya beshya aramubwira ati genda hari uyu muhungu wanjye nakura nzamugushyingira umukobwa asubira iwabo ategereza gukura kwa wa musore ngo bamumuhe noneho umusore akuze se gukora muri ganya mbese ntiyamumushyingira hanyuma rero umukobwa umukazana w'umupfakazi aza kumenya ko sebuko aciyeho aho ngaho aravuga ati reka ngende njye mu muhanda nigire maraya maze noneho mbariwe ndyamana nawe nuko inkuru rero uko yagenze umukobwa aragenda yihindura maraya umugabo araje koko bararyamanye ubundi kwivuga amagambo make ariko nubishaka wabisanga mu itangiriro 38 noneho rero bamaze kuryamana ariko amukuraho ibimenyetso kugira ngo azabone iki ibimenyetso byerekana yuko uyu mugari wamuteye inda nyuma rero hashize ngo amezi atatu wa mukobwa baza kuvuga bataratwite bajya kuregera Yuda Yuda yumvise ko umukazana watwite aravuga ati mumuzane hano tumutwike nukuvuga ngo aravuga ati ari hehe ngo tumutwike uyu ugeze muri 26 noneho umukobwa aje azana ibimenyetso aravuga ati nyiri ibi bimenyetso nyiri ibi bintu mfite hano niwe wanteye inda Yuda bikubise amaso asanga nibye aravuga ati uyu mukobwa arushije gukiranuka nukuvuga ngo ntabwo nk'umugabo agigeza ashobora kubona icyaha kiwe uyetse igihe yemejwe nuko abuze aho abicikira abuze uko abigenza abagabo benshi bajya bafatirwa mu byaha bakabihakana mpaka hafi gucika ijosi ariko noneho yabona ko nta kubera ko ku munota wa nyuma kuko abona ko nta kundi yabigenza akaba ari ubwo yavuga ati noneho ndemeye ko nakoze ibyaha ndabyemeye kubera ko kamera yamubonye nta hari mbese kwa kundi atari bubone uko ari bubigenze ariko ubundi hakabaho icyaha cyasingewe Yuda rero abonye yuko umukobwa afite ibimenyetso atari ibona aho amucikira aravuga ati rwose murabibona uyu mudamu nibyo koko uko byagenze umugabo wari wahagurutse avuga ati tumutwike atangira gucisha make
icyaha cya singewe, icyaha cyo kumva abandi. Iki cyaha kiragenda cyagera mu rugo, umugabo akananirwa kureba uruhare rwe mu gutuma urwo rugo rudatera imbere, ahubwo akavuga ngo madamu wowe ni wowe unshubije inyuma, madamu wowe nta bwenge ugira, madamu wowe iyo biza kuba byagenze gutya, dore ibi ntiba byabaye gutya, nawe nta nama uba wanyunguye, dore nawe ntacyo uba wambwiye. Umuntu akananirwa gufata inshingano ziwe ngo yemere intege nke ziwe, ahubwo akavuga ati ni madame, ni kanaka, ni mwene wacu, ni runaka. Umuntu agahora ni igihugu kitampereza uburyo, ubuse kubera iki? Ibintu byose bikaba abandi gusa, ni umuryango, ni torero, ni igihugu, ni bene wanyu, ni mbese ni na ukibaza igihe cyo kuzireba no kuvuga ngo inshingano zanjye hari ubundi zari zihe. Reka turebe mu murongo mutoya kugira ngo nibura tusome. Yuda yemera ko ari ibye ubwo ni 26 ati andushije gukiranuka kuko ntamuhaye shera umwana wanjye ntiyongera kuryamana nawe ukundi. Urumva umugabo yemejwe nuko bazanye ibimenyetso. Hari abagabo bemera ruko ijwi ry'ubuhanuzi rihageze, hari abagabo bemera kubera ko hari imbaraga z'Imana zimanutse, hari abagabo bajya bemera ruko kubera ko Imana ibarondoye, hari abandi bemera ruko barinze kugera ku buriri benda gupfa, hari abandi bemera ruko bageze mu makuba akomeye cyane. Akaba ari reka nkubwire, nagira ngo ngushishikarize kukubwira ngo witegereze amakuba, witegereze igihe kiremereye kuri wowe, ihane hakiri kare, itegereze, witegereze amakuba ku buzima bwawe. Haleluya. Undi mugabo wabashije ku guhagarara gahita vuba vuba avuga ati muza n'uwo muntu tumuhigihano, ni umwami Dawidi igihe yari amaze kugambanira Uriya akajya ku rugamba bakamwica kugira ngo asigarane umugore we. Nuko noneho umuhanuzi witwa Natani, Imana imuha ubwenge bw'uko azamenyesha umwami icyaha cyiwe, kubera ko nawe yaravugaga ati ntabwo watunguka imbere y'umwami nuko wiboneye ugiye kumushinja, ahubwo Imana imuha ubwenge. Murabisanga muri Samweli wa 2:12 murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 10, ni mugera cyane cyane ku murongo wa 5 aho hagati niho muri busanga ukuntu Dawidi uburakari bwamurenze igihe Natani yamuzaniraga amuha urugero, aramubwira ngo hari umugabo mu gihugu ngo w'umukire n'uw'umukene ngo maze uw'umukire yari afite imikumbi, intama n'inka n'iki, noneho hakabaho n'umukene wifitiye agatama ke kamwe amuhereza urugero, aramubwira ati nuko wa mukire aragenda afata itungo ry'umukene araritwara kandi nyamara wafite byinshi. Dawidi ati ibyo bintu byabaye? Ati uwo muntu arihe ngo azarihe, atarihe ngo tumuhane. Aramubwira ati niko wafashe umugore wa Uriya kandi wari ufite abagore igihugu cyose, warashoboraga gutoranyamo umugore wese wundi umukobwa akaba uwawe, noneho urangije ufata umugabo wifitiye umugore we umwe. Umugabo abona gutsindwa kubera ko ijambo ry'umuhanuzi riramanutse rizana ubwenge. Aburaha bicikira, aburaha hera, aburuka bigenza, Imana yamurondoye. Imana irifuza ko abagabo babasha kwihana badategereje gufatirwa kuri kamera. Imana itegereje, ashaka kukubwira ngo ihana udategereje gufatirwa. Ubu noneho ikoranabuhanga ryaraje, nubwo hatabaho ubuhanuzi ngo Imana imanuke mu buhanuzi, satelite n'amakamera n'iki byose birahari, ariko Imana irifuza yuko ubasha kwisubiraho nk'umugabo kugira ngo ubashe kwihana. Haleluya. Umundi mugabo wa 3 wabashije guhagarara aravuga ati murambabarire ntabwo ari njyewe, ni umugabo witwa Adamu, itangiriro mu 3 igice cyawo cya 3 umurongo wa 12 kugeza kuri 19. Muzi inkuru ya Adamu na Eva, uburyo Imana yamubajije ati Adamu bite byawe wari iki? Aravuga ati ibyo ntabwo ari ikibazo cyanjye njyewe, dore ni madamu wabizanye, ibi ntabwo ari njyewe. Imana yaramuhaye inshingano, Imana yaramuhaye amabwiriza, ariko nkaho yahagaze ngo avuga ati njye nk'umugabo ni ukuri nari mfite amakuru ko ibi bitaribwa, nari mfite amakuru ko ibi atari byo, ahubwo arafata yigirayo aravuga ati ni madamu Eva wampaye, ni wa mugore washutse, ni madame wabizanye ibi bintu, kwanza ni madame njyewe ndera njyewe ndakiranuka, nuko yampaye ndarya, ariko ntago ari njyewe, ukagira ngo siwe wariye. Akavuga ati ni madame, azamura ko ari madame cyane. Hari abagabo benshi ibyaha byabo byose babishyize ku bagore, ni wowe wanteye gukora ibi, ni wowe utuma njya muri ibi, ni wowe wanteye ibibazo byose, ni wowe utuma nkora gutya, wa mugore we wande we wari we, ibyaha bye biri ku bandi. Ariko Imana irifuza yuko uhagarara kugira ngo ube ari wowe wihana mu buzima bwawe, uhagarare ku maguru yawe, wemere icyaha cyawe. Haleluya. Kwihana icyaha cya singewe, icyaha cya singewe gikubiyemo ibyaha bindi byose bikorwa n'abagabo.
Hari abagabo bandi iyo tugiye muri Yohana 8 none abagabo baziye rimwe baza muri Yohana 8 gatatu 11 ngo bafashe umugore wasambanye ariko kwibaza abo bagabo baraje bateruye umugore bagiye basunika baravuga bati turamufashe uyu mugore yasambanye bamushyiriye Yesu bati Yesu uyu mugore yasambanye amategeko ya Mose avuga ko tumutera amabuye ukibaza umugabo bari basambanye bamusize urumva bazanye umugore wenyine bati tumutera amabuye bati twamufasha sambare se yasambanaga n'inyamaswa ni igiti yatsa uwo basambanaga bamusize he icyaha kikaba uyu munsi umugore usambana niwe kibazo ariko umugabo usambana ngo nta kibazo ibyo bimaze guhabwa intebe nta n'ikibazo kibirimo ngo ariko ye ngo ariko se koko ngo usari umugabo udacinye mu mugabo umugore we ngo ariko se ngo ibyo bibaho ngo buri so umuntu yabayeho ugasa izo ni theory na makuru yaje ahabwa intebe kugira ngo abantu n'urubyaro ruzavuka n'utwara tw'uduhungu tubyiruka tujye tubyiruka dusanga izo speech izo discours ziri ku ma social media zirimo zivuga yuko nta muntu wifata nta mugabo waho udakora ibi nta mugabo utagira gutya hanyuma noneho nabo bana bavukane bazamukana iyo myumvire bavema abasore birirwa bateragura mada bavema abasore birirwana n'abakobwa hirya no hino ntihagira ubuwasha guhagarara nyamara bibiri twereka ba Danieli kandi n'uyu munsi barahari bitwereka ba Yosefu n'ukuri kubera yuko ayo makuru niba ariyo wamenye n'ukuri hari ayandi makuru ya ba Danieli badapfa kwiyanduza hari amakuru ya ba Yosefu badapfa kwiyanduza bariho barahari reka ndekera aho ngaho da ntavuga byinshi rero ni ukuvuga ngo Imana irifuza ko abagabo bafata responsibility bafata inshingano yo kwemera icyaha ngo kanaka yemeye icyaha umuntu yafashe inshingano yo kwemera icyaha Imana imugabanyiriza ibihano iyo umuntu afashe inshingano yo kwemera icyaha nta nubwo Imana igabanya ibihano gusa ahubwo ibikuraho Yeremiya 45:25 ngo ubwanjye mbabarira ibicumuro byawe ngo sinongere kubyibuka ukundi ariko noneho Imana irifuza ko ugaruka nk'umugabo kugira ngo uhagarare imbere y'Imana wihane icyaha cyasingewe umuntu wese wari waritiriye intege nke zawe umuntu wese wari waritiriye ikibazo cyawe birashoboka koko ko hari impamvu runaka zijya gusa n'ukuri cyangwa se z'ukuri ariko izo ntago zishobora kuba impamvu yo kuvuga ngo nicyo cyatumye wowe unanirwa guhagarara mu nshingano zawe nk'umugabo imbere y'Imana Haleluya. Imana rari rifuza yuko hari ingero nyinshi twatanga. Rero hari igihe utamenya umugisha waho uherereye. Turi mu gihe cy'intangiriro y'umwaka. Turi mu gihe tureba urugendo ruri imbere. Ufite ingamba wafashe ariko ukeneyemo ibintu bibiri. Ukeneyemo umwuka ugakereramo n'ubuhanga. Ubwenge ukeneye ubumenyi ugakeneramo n'ubwenge ubuhanga rero Imana idufashe kugira ngo abagabo icyaha cy'abagabo ibyaha by'abagabo Imana idufashe kugira ngo Imana ishoboze abagabo bacu abagabo batubyaye abagabo babyaye bene wacu abagabo b'inshuti zacu abagabo batuzi abagabo bo mu gihugu Imana ibagarukeho kugira ngo imitima yabo ibashe kwemera icyaha Imana ishimwe cyane reka dusenge uyu munsi kugira ngo Imana idufashe kandi Imana igende idufasha kuko udafite umwuka w'Imana biragoye kwihana udafite umwuka w'Imana wagira ngo nukugushinja udafite umwuka w'Imana wagira ngo urakavuga uti se twahagurukiwe nta umwuka w'Imana yaje ni ukwemeza mu mutima ni ukubwira icyo gukora uyu mwuka w'Imana aje nta gusigara ukumeze uyu mwuka w'Imana aje kurimo arakwemeza ukihana ngo ku munsi wa Pentecote ngo Petero ababwira iby'ibyaha ngo maze ngo 3000 by'abagabo bihita bikizwa umwuka weri yamanutse 3000 by'abagabo byemera icyaha umwuka weri yamanutse baza kayo abakoresha bikoro bibye imisoro n'amahoro bemera icyaha uyu mwuka w'Imana umanutse icyaha biroroha kucyemera uyu mwuka w'Imana umanutse icyaha giteshwa agaciro iyo mwuka w'Imana umanutse umutima urameneka haleluya ngo nzabanyanyagiza amazi meza ngo mbakuremo umutima ukomeye nkibuye ngo mbashyireho umutima w'inyama haleluya reka dusenge Imana kugira ngo Imana izana ayo mazi meza umwuka wera yemeza abantu kugira ngo twihane tubashe kubona imbaraga z'Imana mwami Yesu
turakwingize turi imbere yawe duciye bugufi kugira ngo abagabo mwami ubahe umwuka wera bashobore kwihana. Mana turasengera abagabo mu gihugu cyacu, turasengera abagabo ku isi, abagabo mu miryango, mana kugira ngo babashe kubona icyaha aho kugishyira ku wundi muntu wari we wese. Mana uduhe umwuka wo kwihana mu izina rya Yesu. Amen.